나가자! 와! 유리! 디스리! Umunyarwanda yaciye umugani ati n'izibikazara amagi. Hari abakinnyi benshi tubona mu kibuga ariko tutazi urugendo rugoye banyuzemo kugira ngo baba abastar intwari bavuye ku busa. Zero to hero. Twifuje kugusangiza ubuzima bw'abana bo muri Academy. Uyu munsi twasuye Academy y'umupira w'amaguru yitwa Agaciro. Yitoreza hitwa muri Nyirakanamba. Mu kabande kagabanya Kabeza na Busanza. Ni mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro. Abana b'iyi Academy bakunze kugaragara muri stade z'i Kigali batora imipira Ball Boys. Izwi kandi nk'iyagaragaye mu mavideo yafashwe na FIFA yerekanwe muri kongere ya FIFA yabereye i Kigali mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu kwa 2023. Agaciro Football Academy yashinzwe muri 2015 irimo abana banyuranye mu byiciro bine by'imyaka kuva ku batarengeje 10, 12, 15 na 17. Kuva ku batarengeje imyaka 10 kugeza kuri bakuru babo bose babayeho mu buzima bwo gukina no kwiga kandi bafite inzozi zo kuzaba ibihangange nko mu Faransa Kylian Mbappé, umunya-Argentine Lionel Messi, umunye-Portugal Cristiano Ronaldo n'abandi. Anyitwa Baraka Joseph, ndashaka kuzamira nka Mbappé. Anyita Mukasa Joshua Nasenda, ndashaka kubona Kylian Mbappé. Nitwa Tuyizere Lionel, ndashaka kuzamira nka Messi. Nitwa Manzi Emmy, ndashaka kuzamira nka Messi. Mugisha Bati Prince, nifuza kuzamera Haran. Bahita Mugisha Hari, nifuza kuzabanga Neymar. Mugisha Oya. Wifuza kuzamera nkande? Messi. Bahita Ngabonziza Prince, ndashaka kuzamera nka Cristiano Ronaldo. Bahita Hirwa Risa, nifuza kuzaba nka Messi. Byiringiro Kristi. Ni wowe mukinnyi wemera cyane wumva uzamera nkawe? Marune. Ronaldo. Mwene Samusura avukana isunzu. Uyu ni Mugabo Peace mu cyiciro cy'abatarengeje imyaka 12. Ni mwene Mugabo Alex, umutoza w'abanyezamu ba APR FC n'Amavubi. Yanakinye mu izamu. Gusa uyu muhungu we ngo azabarutaha izamu. Abihige nk'uko se umubyara ahora bimugiramo inama. Nyina ikibuga cyose. Ukina mu izamu ugakina n'indi myanya yose? Oya, nabonyera mu izamu. Njyewe nyina kuri atake. None se ko papa yabaye umunyezamu akaba n'umutoza w'abanyezamu kuki udakina mu izamu? Njyewe numva njyewe nshaka kuzamukinye. Nakazantsindiye itego. Papa se muraganira akakugira inama mu mupira, niwe wakuzanye hano? Ubundi nabanje kujya mu izamu ariko arambwira ngo ugende utsinde ibitego. Akugira inama buri munsi? Izihe? Arambwira ngo nimba baro umukinnyi yitwaye ba y'ipressing ushaka ibitego ubundi cyambaye n'intsinzi. Icyiciro cya nyuma muri iyi Academy ni abana batarengeje imyaka 18. Aha harimo Niyubaho Emishi, umuvandimwe wa Yannick Mukunzi, umukinnyi w'Amavubi ukina muri Suwede mu ikipe ya Sandvikens, wanyuze muri APR na Rayon Sport. Muri Academy naje ari coach Crevu yinzanyemo. Intego yanjye ni ugutera imbere nanjye nkakina umupira wa football. Ukina kuwuhe mwanya? Nkina kuri mo hagati cyangwa se kuri defense. Grand Frère. Yannick se muraganira kugira inama muri kariyeri yawe? Turaganira kenshi cyane. Izihe nama? Angira inama yo kugira discipline muri make. Ubundi inama ya mbere angira ni discipline. Ni iyihe kipe hano mu Rwanda? Mu Rwanda se? Shase. Nanjye sinzi kabisa. Kuko nayo kabisa mfana itsinze mu Rwanda. Hanze se? Hanze mfana Chelsea. Ma wumva ushaka kuzakina kugera nko mu yihe club? Muri iyi club njye ndashaka kuzasohoka mu Rwanda nkakina i Burayi. Bisanzwe hari competition ukina muri ikipe yawe y'Agaciro n'andi makipe wenda n'andi ma academy? Kuko mvuye ku ishuri ubu ngubu nakiniraga ku ishuri,
ubu ngubu nibwo nje nyine. Ngikipe kigura ubanza murakina? Ndakina. Muri iki kiciro harimo kandi murumuna wa Niyonkuru Ramadan. Ni mu muryango wa Haruna Niyonzima, Muhajiri Hakizimana n'abandi. Yitwa Itanga Ishaka Swabri. Bose baba bashaka kugera kure bafite abo bareberaho. Ufite imyaka ingahe? 17. Waje muri academy kuva ryari? Ashize nk'umwaka nje. Kuyinjiramo se bisaba iki? Nde wakuzanya urishyura ubushake? Ubushake tu. Nazanywe na mama yahamagaye coach nyine arabimusaba. Coach arabyemera. Nuko nza gukina nyine. Hari undi muntu muri famille wakinnye umupira? Eh, barahari benshi cyane. Hari ba Haruna Niyonzima, Muhajiri Hakizimana, kaba na Niyonkuru Ramadan mukuru wanjye kina muri Kiyovu. Muri umuntu wa Ramadan? Ababyeyi bawe bavukana n'aba Haruna nabo? Eh, baravukana. Ufite famille y'umupira ku myaka yawe ariko bari baratangiye gukina ku rwego rwo hejuru? Wowe bitewe ubu ngubu ugeze ku ruhe rwego, hari irushanwa ukina wenda haba muri academy cyangwa se ku rundi rwego? Ntabwo navuga ko hari irushanwa ndakina wenda rikomeye, ariko byiza biri imbere. Umuntu abagomba kugerageza nyine izaza. Abo bavandimwe bawe kuva kuri Ramadan muvuka n'aba Haruna ba Muhajiri, muraganira bakubwira iki byagufasha wenda gutera imbere, bagufasha iki? Urebye kuganira turaganira, kuko niyo ba inspiration nyine tu. Nibo bantu banyinspira ba mbere, cyane cyane mukuru wanjye kuba yarabikoze nyine nanjye nabikora tu. Wumva ushaka kuzagera nko ku ruherwa? Ngiye hanze ntacyo byabitwaye. Ize hehe? Ku rwego. Hanze tu. Ku mugongo mu Burayi byaba ari byiza. Nk'uko aba babivuga na kapiteni wabo Manishimwe Olivier, ngo gukina ubwabyo nabyo ni ishuri. Nta mpamvu yo kwitwaza ishuri ureke gukina, cyangwa witwaze gukina ureke ishuri nk'uko bamwe babikora. Ukuntu tubifatanya no kwiga, twebwe gukina umupira tubifata nk'ishuri nabyo. Mbo niba ku wa mbere tujya ku ishuri, ku wa kabiri, ku wa gatatu, kugera ku wa gatanu, tukabona uwo mwanya wa weekend, twebwe tubifata nk'aho tuje ku ishuri. Bo rero ntabwo navuga ngo ni ibintu bitandukanye cyane, kuko turiga tugakina ku buryo hamwe anytime nibyanga ahandi bizakunda. Ntabwo rero navuga ngo wenda hari bamwe batabasha kubihuza, ariko bitewe n'icyo bumva bashaka bo mu mupira cyangwa mu kwiga, njye nabashishikariza ko ibyo bintu byose babijyamo ariko bakabifata nk'ishuri, ku buryo kimwe cyanze ikindi cyakora. Ku kibuga cy'ibitaka kidafite uruzitiro, umupira urarenga ukagarukira mu kabande, inyota irica aba bana bakanywa amazi atemba. Baro bakina ni nk'iza bakuru, nazo hafi ya ntazo zirashaje, ariko ntibacika intege mu rugendo, kuko hari abavuye kuri iki kibuga babarizwa muri Academy ya Paris Saint-Germain i Huye. Yewe bagiye no kwerekeza i Paris mu marushanwa mpuzamahanga ya za Academy. From Nyirakanamba to Paris. Kwizera Christy. Christian, ukina he? Nyina muri Petit Prince, ukaba baranzamuye muri Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain Academy yayo ihuye naha ngaha, ubona hari itandukaniro? Irirahari. Itandukanye gute se? Hangana hano haradukorera muri stade. Imibereho se yo ihuye mu bamubayeho gute? Tuba tubayeho neza. Paris Saint-Germain Academy igiye kujya hanze, uri mu batoranyijwe bazagenda? Cyane. Muri bangahe? Turi nka 30. Muzagenda ryari? Tuzagenda mu kwa gatanu. Hehe? Mu France. Narindimo nkubaza nti wumva ushaka kuzagera ku ruherwe? Ndwaba Messi aho bakina. Wumva n'ubundi numva mu France uhavubonanye na Messi? Yego. Niwe uko
Yego. Njyewe banyita Muhirwa Nyirbakwe Alan, nyina kuri winga nka karindwi. Akademi ukina mu bu ni iyihe? Ni Paris Saint-Germain. Uva Petit Prince harya iki kibuga yitorezaho kitwa muke? Nyirakanamba. Ubu wavuye Nyirakanamba uri kwitoreza muri stade mpuzamahanga ya Huye? Yego. Wiyumva ute? Sinshobora kubyumvisha kuko natangiriye ku gitaka ariko ubu ngubu ndi gukinira kuri tapi. Ndabyishimira. Iki kibuga cya Nyirakanamba n'ubundi ngo si n'icy'amakademi abiri yahitoreza ahubwo ni icy'abasaza. Rwibutso Clever utoza Agaciro Football Academy avuga ko imyaka ibaye irindwi bakora muri ubu buryo byose nko gukorera umugisha bagashimishwa ariko no kubona hari aho bagera akademi yabo ikagaragara kugera no muri kongere ya FIFA ni ku rwego mpuzamahanga. Nubwo ngo nta muterankunga bafatanya n'ababyeyi baba bana bakishyura kuva ku bihumbi bibiri kugera ku bihumbi icumi by'amanyarwanda. By'ukuri nta muterankunga tugira kuko nabikubwiye dufatikanye n'ababyeyi babo kuko nta muterankunga dufite rero kubona tutadukeneye zino baro amashozi bure amakona ibyo byose nyine ni ibintu biba bisaba amafaranga. So hano rero umwana arishura uwishura make tugenda tubasha mu byiciro hari ab'igihumbi bibiri bitatu bitanu icumi ndumva nta mwana urenze ibihumbi icumi. So kugira tubone ibyo bikoresho byose kugira akademi ibeho nuko ibyo bikoresho byose biba bihari ari amabaro amashozi bure amakona ni ibintu mbese bihenze niyo mpamvu natwe dushyiraho school fees kugira ngo abana bishure. Twahereye kuri stade Amahoro hariya ku kibuga cya Ferwafa ngira ngo uratuzi ariho dukorera ariko aho bashyiriyemo iriya stade arena ewa twarasitragorinze tubura ibibuga turimuka tujya aho bita haraza Kigali Palace ijya mu gacinjiro naho turahava tuza ku aho bita umuco mwiza naho turahava tujya hano haruguru mu Busanza naho turahava twisanga turahangaha. So mu by'ukuri urareba aka kabuga n'ubwenda ari igitaka ariko karadufasha karadufasha tufite ukuntu twiyoroganiza nk'amakipe y'abana n'iki kibuga ubona ubu ngubu si icyacu ni icy'abasaza tugerageza kuvugana ku buryo buri wese atagongana n'undi. So kuba rero wenda twarisanze aha ngaha baro zikarenga zikajya hariya nta kundi noze niho Imana nyine yatwerekeje nta kindi kintu twarenzaho. Ibibazo byo ni byinshi ariko n'ibisubizo barabibona imbere. Agaciro ntako bahabwa na Ferwafa yewe nta n'uburyo bwashyizweho ku buryo hari icyo wakura ku mwana igihe umugurishije mu mayikipe akomeye. Mbo ukurikije hano iwacu ukuntu bimeze nanga ari nk'iburundi iburundi ubona ekipe y'abana ni ikintu na federasiyo iha agaciro ariko twibura yuko nyine nta agaciro ubona kabisa nta platform muri Ferwafa rero bashiraho ku buryo bavuga ngo nibuze nibuzamuye umwana uvuge ngo nawe hari ikintu uzamubonamo. So urebye turacyari mu bintu byita wenda natwe tubigiramo uruhare turacyari mu bintu bita ngo tuzamura abana ariko without money. So ariko njye mbakura amakontra nk'abo bose baba baragiye tuba dufitanye kontra ku buryo wenda ukona na Heroes nayo iracyari hasi ntabwo ari ekipe bavangira guhinde z'ibihumbi magana atanu ariko imbandi y'ugutagitinga wenda umwana agiye muri za Rayon Sports za pera aho gose konta nayegura. Hari abana bavuye mu Gaciro Academy bagiye ahandi wenda haba mu cyiciro cya kabiri mu cya mbere cyangwa mu yandi maclub? Barahari bonahera nko hanze hari umwana bita Crespo uri gukina muri Amerika muri League 2 akaza wo hari undi mwana uri gukina mu Butaliyani yagiye afite ingahe wamufasha afite ingahe agenda afite ingahe ko twahera ari kuri stade za 2015 namufashe 2016 we yatangiye na ekipe ariko yari afite imyaka 12 yagiye afite imyaka 17 ubwo no mu Butaliyani yari umwana dufite na Crespo akina mu iyihe kipe niko nyibagiwe ariko nanagushenga n'amafoto niko nyibagiwe biriya bizina byaho kubifata biba bigoye cyane. So undi ni uwo bita Ishimwe Benjamin akina muri Interforce hari undi mwana nawe wanyuzemo hano uri gukina yari muri Bugesera bita Dani
bugesera umutiza muntu muri etwaye de l'est dufite n'undi batatu bari muri heroes harimo umugardien bita Yves n'ejo twa turi kumwe twa dufite match n'abasirikare hano Kanombe ni we wadufatiye ni we umugardien wa mbere muntu uza muri heroes bo twagira uwo bita Ndayishimiye Adent nawe ari gukina muri heroes twagira n'uwo bita Shaka Shaka Pacific nawe ari muri heroes akaza n'abandi babiri umwe bita Tuyishime Good Luck uri muri Empesa n'uwo bita Kamoso uri muri Empesa so abo nibo nibuka ariko hari n'abandi none ubwo Koferwafe ba iba presenta iyo habaye nka kongere nk'iyo nta kibafasha umuntu ntiyavuga ko ari uko bifotorezaho mbo buri wese akora ibye by'Imana yamutumye kuri iyi si nge nango injya ndeba nango injya ndeba wenda kubandi nge ndeba ibyanjye kuko wasanga ababana nirigwamo niyo banyurije indege iyo wenda mba ntarimo nango mba naruri indege ngo nge kwiga mu Budage so nge ndeba ibyanjye niba wenda bo hari ukuntu babifata cyangwa ukuntu babibona nago mbizi iyo nimwe muri akademi nyinshi muri iki gihugu cy'u Rwanda ariko zititabwaho nyamara zirerera igihugu mu buryo bwose butandukanye nawe mwana wicika intege aho uherereye hose igeno ry'umuntu nirihinduka komeza ushyiremo umurava ikinyabupfura n'ubwitange hari aho uzagera igihugu kigukeneye mukomeze munonyerwe na gahunda za flash nge nitwe Furemuka Yiranga alhamdulillah rabbil amin arrahman rahim maliki yawmiddin ya kanabudu ya kanastain ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladhdallin amin Wow!